Ndi Papa Sava. Stop. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Muri teguye. Muri teguye. Cyane. Bose ko bara muri mu muzo bumeze nk'abari mu mandazi. Ngiye ko bashobora kagita mu kantu giye nk'umuse. No. Shiranga. Umuse. Ubu ni gahunda. Nase ntago turya. Mutuze. Ibi byose ni byanyu. Ariko bigomba gukorwa mu buryo bw'umurongo mwiza. Stop. Kosora ibyo bintu uvuga ngo ni wowe nyira amafaranga nyiri ibintu byose boss mwe nyiri cyubahiro nyiri ibintu byose fata kagafantuka ngo ako se digi zuba ryanyishye uretse gato urugahundi ukundi meze nuko yakorera muze kugira gute yakorera kugira gute yakorera gute se ka none se afande yakorera gute kwanza wowe ngwi afande uretse nze ngire ni agarara hari bo ukundi ibintu bimeze rero soba ku gafaranga tugira ibitekerezo shaka uburetse igihe nyuma gato ngiye mfite amafaranga ku buryo ngiye gukura buri wese mu bukene bitewe n'icyiciro ariho uretse shaka rutuze ariko se mwatuje genda gaca ariko ndashaka kugira ngo amategeko n'amabwiriza bigere bite bikurikize bijye ku murongo kuba naye amafaranga ni make muri aya ngaya ariko menshi muri aya nayo murayabona nubwo usunda ukamansura ukikaraga ukanezeza umukire ibisanzwe ubundi warangiza ugahita uhembwa inoti ijana cash are you ready are you ready ngo yes tugira indirimbo wiyumvamo yendi bakuru mashyi gusa nta kindi sa mashyi okay twagiye mashyi sani kinini amashyi umama mashyi Ukutinda muri ibi ndakuvanamo ayahese nezeza umukire rw'amafaranga ngiye kukwereka ukuntu ibintu biri seriye hari icyo ukoze oya buretse ndacyaguha ibihembo kuko njyewe nkurikije ukuntu narakwikundira mu buzima busanzwe fata itako ry'umuryango muri rede cyangwa ntabwo muri rede twagiye mfite amafaranga ndashaka kugira ngo bazazahure mbakure mu bukene mwabafanda ariko ibintu byose tuza gato Simon uko tayari uko tayari uri tayari kunezeza umuherwe cyane mubareka amaguru yivumbura igaragaze igera inyuma ibyo bw'umukire aravugirije ngo ciho banze bwungize bose igaragaze uretse ngaho twagiye kiriwanzenze kiriwayaya katika ibombe kiriwanzenze kiriwanzenze kiriwayaya katika ibombe kiriwanzenze stop ko mutama amashyize kiriwanzenze Nk'umukati umuryango wanjye amafaranga ntabwo bashyira ubu buri burabyinye ko uhenereje ijana ryose mani
Ugakibaje shokuye kubera ukuntu kiba kibonye umuntu yitanze. Urabona imvune nkore?
babishobora bose ngo ziba ferme la bouche ngongera no kugera ku mwana ngo umuntu umukiranga abatindi bajye baterebera ferme fata amafaranga ashaka eh boss man fata ibindi bitano nana guhangayika fata ndi si 10 sabima ngiye kuguha amafaranga 5000 mite ngomuntu umukobwa ngo bage wewe ni jumbi cyo kwegoshisha boss fata ni jumbi cyo kwegoshisha abaza zamurwa ngabakera sa neza mite ngomuntu soka kandi mu gipangu cyanjye vuba aya mureke icare boss ndiye hano mureka gumaturu ari amaso uri boss vuga ngo ndi murumuna w'Imana murumuna w'Imana cyangwa ngongere bonsa ngusore bo undujyamo ninde aso wagiye mu majete yo kwivaragaza undujyamo ninde aho ndi barabose n'amafaranga kongera ukore muri umufuka w'inyumuzamu n'undi mufungo ubanane we boss genda rushye je fite ndiye amafaranga ku buryo bo nagwaye senka ninge kukongera 10 naye nagwaye amaye senka Mirongo inani. Ngiye kukongera venu tijan. Uba peti. Ninde wongera kubyina. Nange nasubiramo. Bose nana nakubyinira ho ngiye. Nasubiramo ngana nakubyiniraho. Unyongeye. Bose wongera kano kantu ariko. Ya baramwongera se yakoreye. Reka twabone. Ngiye gusaza ariko. Wongera ariko. Wongera n'amafaranga make. Ngiye ariko wongera. Asubiye do amahero. Ninyamanyanje niba wanze kujya kwicara ku kwandika. Wowe washugakorera amafaranga. Abundi ngaza. Igihe cyo ndi wayakore bagiye gusaba muri Kigali. Kwicaraho nyine. Haranditswe ngo nta uzaba kwa digidigi ngo abeho nabi. Asa gende ukore ibyo ashaka. Kwicaraho. Gende rika guha amafaranga. Kwicaraho. Kwicaraho. Leta ngo inotija. Kwicaraho. Mureka ubwo ndabona ngo mureka. Haguruka amadede. Haguruka ni mwanze inyama mbi ni urayo. Baratize koko kwicara gusijana. Ariko buriye ndakubwiye ngo hari uwo byabaho hari uwo byabaho agasara ku musozi cyangwa ukabona raniya aho yishyize mu kaguzi bikaranga ese ku isi ariko idukaranga wa muntu we isi yo ukayivuge uyu munsi iragusetsa ejo ikaguhemukira ukajya wibaza niba waravutse nk'abandi none se twayimenyereye nyine twayimenyereye oya kabi ntabwo kamenyerwa ni kamenyerwa mugabe reka tumurebe yewe reka turebe kwa yaramutse yo ko mudakomere ko basimba Udacurana ba papa Sava ariko si abashyitsi bo abasana namwe mushyiraho akanyu babaremera uyu mugabo ni umukire yazakanyu babaremera turakize bya buri gihe turakwemera kutavuga amafaranga ya koperative ari aya ni amafaranga ya koperative murimo kurya gutya Ni amafaranga ariko bari bahari
niko papa savana ko yaje yambaye ikariso yisi ya panta none ubwo twemeje ko igikombe cy'indashyikirwa cy'umwaka gihabwa nde n'icyo musahazaro oya yatwemeje niyo Simon oya ariko aho muranjami ya oya muze hafe iki gikombe n'icyahatuje yatuje yarakoze umwaka tunje arakozaro na cyo Simon atuje gikombe n'icyahatuje n'icyahatuje n'ubwo rero muze n'icyahatuje n'ubwo tubitindaho igikombe ubwo ni cyabo Nawe uzaje ari cyane cyane cyane. Ya kwa nakiriri yes. Noro yingurube nge. Murakoze mureka dukomeze. None ubwo turagabana angahe kumusaruro. Uko twabyumvikanye. Uko twabyumvikanye. Twavuze ko umwaka urangiye tugiye kubara. Kumusanzu. Tuzagabanaho 50% n'umusaruro no tukagabana 50% ibyo rwose birango n'ibyo twabivuze rero ibindi bikaguma mu gasanduku twabivuze ndumva ubwo ibyo byanzuwe ibidasubirwamo ubwo atungi igikombe urabuserebura by'abagushije batishyura turaza kubyikanya icyo kintu twakizeho ni ukuvuga bariya bantu turafata ku migabane yabo abatarishyura n'ubundi bagifitemo umusanzu wabo turafataho hariya ariko hari n'ikindi kibazo nari natanze nk'ubu murabona ngera papa Safa turabana kandi dutanga rwose bikwiye sinzi niba wenda hari uko mwazabigenza noneho kuriya tugabana bakagira ikintu bakoze turacyanze none se nta bandi bo babana rwose yaba ari koperative y'urugose nitwe twubahiriza amategeko none se mari natanze ko yaje we ariko se mama Safa igikombe bigiye ku ruhande kugabana 50% n'abatwambuye uko turi bubigenze Ubayi. Data ngora no Yesu Kristo babawe. Imana ikamfu
kongira inuza ninde kure ariko yewe oya tukire neza tukire neza tukire oya umva ibyo abafata tutekerereze uko byagenze buretse ibyo ngibyo kiri umutima hamwe tubwire uko byagenze ndarukunda ibyo byagenze yewe nageze muri banki kose pe njimbe ndayarutira yose ibyo twabyumvise nani jano sigara acya mu ngo mwijuru n'umuntu nzanye n'umumotari nari mubwiye ngo wenda ngo umuntu ari umuntu umuvandimwe angurize none wamwishure ariko n'umwe twagufaye se n'amarinete bari ari mwe twazi twaye na portemoni na portemato nari mfite mu mufuka ibi n'umuntu president ashobora kuba ari mfite mu bintu byose na telefone bari ari president ashobora kuba ari mfite none se umuntu twabye mu mwaka twafushije uretse kurakara wowe muretse kurakara tufata umwaka tufushije ubusa umwe muretse kurakara cyaratu atuze ya papa saba utubere mu mabazi yo kuba we mu mabazi yo kuba banganze ishyirahamwe ryacu ridasenyutse none se tubanza mureke kunyana n'ubusa kuzongera kwegura Mama Sava, byari bimaze gutera imbere aho. Kuki utahise ufata mu bitoro? Mama Sava, ngamato zitwa kunwa ko impiko bazimenye. Kosa amazi. Imazi menye n'ukuri ko imana n'ubandi. Numba nimo gushuha mu mwijima. Murashuha. Wiraka. Niba naye afite turakubwira. Mufaranga rari bundi se mu musake niwe muhaje mu. Ariko se abo bavyeyi n'akoko mwavyeyi. Aya twaye. Aya twaye. Ipana riri hadi. Iparana bayitwaye maze bari bagiye kunwara no Kuki batatwe karuvati se? Bayi nigishije maze Imana ikinga kaboko sinapfa na pfuye byagateganye cyo gihe. Ngomba ko nabyumva uhore bakubise kuri no. Eh, ubu ngubu nta nubwo me kuri ubu ngubu byarangiye. Ubu se byiburanga amafaranga byarangije. Eh, uruzi bakutwara. Oya mujye mwigame niko ko nabona yanjye ubundi kibazo muzakemura. Kuko se biko ko babona ya. Wewe wese amafaranga yawe aruta abamanya muryango rawo. Ngiye nyine tugaho kinyagira. Ngo gutangira ubundi. Niko. Amafaranga yawe aruta abamanya muryango bose. Fasha karo ayo data fasha gukora. Reka dukurikirane. Reka twumve wabo we ikibazo Perezi wandebeko imbavu zikiri wowe wewe Perezi dareka mbabwire zavunitse n'abantu bitekereza babazi murako ari yapa ntago ari yapa naro warabigiye kubikuza wambaye warangiza ukaza wambaye ubusango n'inwe tudore nizo ahubwo se do niko se nakaba muko dore ni oya nimwe ya digidigi nimwe tumuzi ho ngenda yizi Uruzi taramenetse hano. Iyi telefone se yawe. Abavuga ko bayikwibye ni warawe tubwiye ngo bayikwibye se. Andi mafaranga. Andi mafaranga ari. Eh? Andi mafaranga ari. Murakoze kumpa ijambo. Duha amafaranga igi misango ntabyo tukeneye. Andi mafaranga ari. Uko ntaruzura dukeneye miliyoni n'igice twagutumye kubikuza andi mafaranga ari hehe andi mafaranga rero ari gaze gamafaranga ari hirya nahindi he se nyina yandi wayahaye akusatse kumuvuga wowe ende nyiragitare rose nyiragitare wakwibwirije ukazana amafaranga y'abandi impumbira nyagutaragahanga kuzuba wewe wayampaga ntavunitse rose ucuguse wema mutera umuntu amafaranga iyo ngengera se yatangaga arayayo none se yagwaya kujugunya nge none hagira unyaka icupa gusa muwa mumbona umuntu imbaraga yakoresheje amafaranga ariko ibyo amacupa ni amacupa nge ibiryo twariye abandi wahaya amafaranga Ya wenda tutanagiye kure namuhaye nanjye harayo yamaye ariko nyirinzu yaranyuze ahanga uyu wagiye umenye n'umugabo yitwa yisubira kuja njewe nyine umugabo nyabakize ayo amafaranga nayo kwa cooperative anwe iyo nzoga wowe sabizana amafaranga ndayinwa bamenye ndi uko navuga ayo waruma ya hari 10 mayeho nyirinzu anyuze ahanga haranyishyuza ukwezi kwari kwanageze uko se wowe ce hano rya isuka twice oye nayo muzane yemwe ibyo bindi ni ibyayo Arabivuze ariko da navuze
Niki nubugegera nubugome nubukisi ntabo umuntu ubwenge gucyungu none se urabona umuntu ari amafaranga yabandi ntane umva sha epreza iyi ni definition y'ubucucu ni rwose pe nubugorye bw'ubu are cimbe akwe ndagenda reka ndagenda bose se bana guci dododo sibyo ngo ndagenda bari nago ndwana bari nago ndwana areka mwamfashe umva Fast, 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 f